Tukavuga tuti: "Twebwe twageze ku kibuga ku gihe, twubahirije ibisabwa byose, none match yari igiye kuba, amatara arazima." Amasegonda make. Hari ikosa twaba dukoze? Barababwira ngo habe namba, nta kosa mwaba mukoze. Uzi umwanzuro abayobozi bafashe? Bane bari ku kibuga banavuganyeho na Muvunyi: nta kindi kintu cy'ibiganiro Rayon Sport ikeneye, twateye impaga ya 3-0, nuko izaza gukina retour i Nyarugenge. Umupira w'amaguru mu Rwanda kuri iyo ngingo rya Ferwafa. Y'amategeko ya Ferwafa. Ni ingingo y'amategeko ya Ferwafa, ya Ferwafa. Ya Ferwafa. Niyo basobanura. Yego. Rigani mukurayo hari ibyo bita ngo ni cas force majeure. Cas de force majeure. Hari abantu barimo kugenda basa nkaho babihuza, bavuga ngo ibyabaye Cas de force. Mukura nta ruhare yabigizemo. Ndenda cas de force majeure, mbabarira, sinshaka kuganira ibintu. Cas de force majeure Nshaka ibaho. kuganira ibintu biri ku Ibaho. rwego rwo hasi. Ahubwo rwose uretse gato, oya. Ubikerense byanazandaye. Ubikerense. Cas de force majeure ibaho. Umupira wa Kigali nugira cas de force majeure, Ibaho. umupira wa Ibaho. Kigali ni zanda. Urwaje, uretse Ibaho. gato, uretse gato. Cas de force majeure ibaho, ahubwo turebe kuri case cas de force majeure yaba yabaye iki. Nicyo Mukura ishaka ko, donc Mukura ikiburana irashaka ko byitwa cas de force Ibyo nibyo majeure. byitwa zandani. Ni ukuvuga ngo uko wabigenekereza kose ni interpretation y'itegeko uko urishaka. Cas de force majeure. Cas de force majeure ni ibintu Izabyara. udakontorora, ni ibintu Yego, by'ibiza izabyara. byagwiriye. Mukura ntihiziramo. Mukura iravuga ngo twaguze amavuta, nta mutekinisiye wa Mukura ukora generator, ibyo twasabwaga byose twarabikoze. Umva nk'ikintu Icyo Mukura- kibazo umva nk'ikintu Mukura cyavuye izana. kuri Mukura. Umva nk'ikintu Mukura izana. Mukura Mukura iravuga ngo- muze kwirengagiza iyo ngingo ya Mukura. Mukura iravuga ngo, urugero, amatara yacu ameze neza, ibintu byose biri ku murongo, inkuba igakubita, igahita itwika amashanyarazi. Izo nsinga twavuga. Urumva, uretse no kuba match ihagaze, n'ubuzima bw'abari muri stade nabwo bwaba bugiye mu kaga. Kangaratete. Ni ibintu tutakontorora. Bakavuga ngo: "Ese ko dusanze amasinga yacu yahiye, tuzi yatwitswe n'iki? Wenda niyo nkuba, wenda niyo mvura." Urumva Mukuru, urumva ko iyi nibazana ingingo zisunikira ikibazo Muri kutitwa uburangare bw'ikipe yakiriye, byitwe cas de force majeure. Handi Ferwafa ivuga mu irengayobora, ivuga ngo mu gihe wenda ekipe yahawe stade idasanzwe yakira, itatanze muri contexte y'umukino, urumva bakavuga ngo mu gihe habaye ikibazo gitunguranye umuntu atakontorora, icyo gihe match ishobora gusubirwamo ku munota wari yarigezeho mu gihe kitarenze amasaha 24. Ari nabyo Murere yabonye, ikanga no kurara ihuye, ikavuga ngo bazaduhamagara twageze i Nyarugenge, bum, Coaster Kigali. Twatashye. Icyo nicyo Izo Mukura nayo nizo isunika. zangana. Afite Mukura irashaka ko habaho cas de force majeure. Nagira ngo ntituza Kiburana. Ntituze gusa nkaho nyine Mukura yo tutari point nuko yayo muzi point cyane. yayo nayo iravuga iti hari ibyo nyine tudafiteho ububasha, bitapfuye kubera ko Niko nasesenguye mu kanya nanjye mbabwira Mukura ngo Mukura biragoye ko wabyita cas de force majeure, kubera ko ikibazo mwasanze ari ikibazo cyari kimaze bigiye, ahubwo mutarakibonye, ngo hari switch zapfuye, hari amasinga yahiye, nta nkuba yakubise stade, nta n'imvura yaguye. Urabyumva, iyo baza kuba bakoze test imbere ya match, test la veille du match, uko mu mahoro bigenda, mu mahoro iyo hari match, amateleviziyo, ibintu byose batestinga umunsi ubanziriza match. Iyo iba yarabikoze, Mukura ari kubona neza ko ikibazo cy'amatara gifite ikibazo, match bakayikina hadakenewe amatara, bakayikina saa 9. Zandani bavuga. Ikintu cya mbere abantu bagomba kumenya, kubera ukuntu ibintu bigenda binyuranyuranamo i Kigali, biragoye ibyo bintu byo kuvuga ngo cas de force majeure, ngo itegeko. Oya, ibyo bintu ntibibaho hano. Higeze kuba incident hagati y'ikipe ya APR na Rayon Sport i Rubavu, amatara arazima. Yazimijwe ari match finale, ari match Ferwafa ifite Super Coupe. Yego, amatara azimye, yazimye Rayon Sport ifite intsinzi, sibyo? Ya 2. Habura iminota 27 ngo match irangire. Mu gihe haburaga iminota 27, Rayon Sport yavugaga yuko yo ibyayo yabikoze, yari yatsinze umukino, therefore bagomba kwihereza igikombe. APR iti: "Oya, twebwe aho umukino uhagarariye muri logique y'umupira w'amaguru, niba utarangiye ubwo turawutangira, kuko ntabwo twebwe tuzi uwo mukino. Wenda twashoboraga kuba twari twamaze gushyira, tugiye kwishyura, bikaba birapfuye, bihinduke 0-0, dutangire 0-0." Abandi bati: "Hakinwe iminota yari isigaye." Haza gushakwa itegeko, bitabaza itegeko ry'ahandi, kuko mu Rwanda nta ryari rihari. Bakina 27 yari isigaye, n'ubundi birangira igikombe kigiye kwa Rayon Sport. Ariko wibuke neza yuko iyo match ntawari wakiriye. Ndabyumva, niho nshaka kugera. Ibyo ni nabyo bintu nabyo Mukura yashatse kuzamura nk'ingingo. Iravuga iti: "Hari icyabaye se? Rayon Sport yari yabonye igitego?" Atoya. Rayon Sports yari yadutsinze? Oya. Ndetse iradutera amaga kubera iki? Nta kibazo gihari, ntace nituyikomeze uyu munsi, tuyikine, iminota yari isigaye tuyisoze. Ikibazo kiri hehe? Ntibazadutsindire mu kibuga. Ati iyo case yaranabaye, FERWAFA mubyibuke, iminota yakinwe kubera ikibazo cy'amatara i Rubavu ni nayo igomba gukorwa. Iyo niyo ngingo mukuru ya Karegizinze yumvikana, ishingiye ku byigeze kuba, bya bindi jira ajya yita ngo ni Jurisprudence. Kuvuga ngo itegeko ryigeze kwifashishwa rirongera ryifashishwa. Ryifashishwe. Njye ubwo natangiye za ndani, ubwo nagiye muri za ndani Washyushye. Mukura n'ibyo biri gushyira imbere ibyo bindi ngo bya cas de force Ariko ni majeure. biri mu nyungu zayo. Kuko ndagira ngo abantu banyumve neza, kuko Mukura iravuga ngo FERWAFA, wowe nka FERWAFA wigeze kugira case isa n'iyi y'amatara yazimye, wasubirishijemo iminota yari isigaye. Wigeze kugira case neza isa n'iyi ngiyi i Rubavu, ariwe ufite compétition, amatara arazima, match ntiwayishoje, ntawatewe mpaga, match warayifashe uyisubirishamo iminota yari isigaye. Gukurikirana ko icyo gihe ari FERWAFA yari yatanze ikibuga. Nanjye nibyo. Irabyumva, ariko iravuga ngo unyumve, iravuga ngo uko utashoje iyo match ni nako niyo utayisoza yikomereza ku minota yari igezeho. FERWAFA ngo bererekana. Mu yandi magambo, wowe uri umubyeyi wacu, FERWAFA niwe tureberaho. Itegeko icyo gihe wavuze ko abantu bakina iminota isigaye, n'ubu ngubu reka dukine iminota isigaye. Iyo ni Mukura, ngiki kintu iri kuzana. Ibyo by'amategeko muhanze mu byigize mu Rwanda, muri ibi bya FERWAFA, amategeko umuntu yaryinterpreta akakubindikiranya uko abishaka. Ibyo birashoboka cyane, biterwa n'uko abishaka kubisobanura. None se agendeye kuri iryo tegeko wamuburanye akavuga ati ni case igeze kuba mu Rwanda, same scenario tuyisubiyemo. Umva uko Rayon Sport rero bimeze. Ejo abayobozi ba Rayon barimo Tadeyo, barimo Gacinya, barimo Prosperi, barimo Patrick Rukundo, bari bose hariya ku kibuga. Unyumve neza, bikimara kuba match abasifuzi barihagaritse, binjiye mu kibuga bajya kuganira n'abakinnyi. Abakinnyi ba Rayon baravuga bati nyamara ibintu byagaragaye na mbere ya match, ati ni nkaho nimutabireba neza iyi match Mukura ibi bintu bibaye yasaga naho yo wenda yabitekerezaga. Bati kubera iki? Ngo Mukura yageze ku kibuga isaha 1 mbere y'uko match iba, ngo ihita iva muri bisi iza gukora warm up. Rayon Sport iti twatsinze igitego, baracyanga. Mukura ngo barakerewe, uvuge neza, Mukura barakerewe kuko agomba kugera kuri stade. Abakinnyi ba Rayon bati perezida n'abo muyoborana mubyumve, ikipe yaduteguye, ati hano harimo inazi nyinshi, ikintu cyari kiremereye. Muri stade. Hey, none se iryo kererwa ryo kuza habura isaha 1 ugira ngo ni icyo abakinnyi bahita batekereza? Ngenda ndakubwira noneho ibintu abakinnyi bo mu Rwanda bavuga, ni uko beliefs aho ibintu babiri. Bati rero ibyo bintu byo kuvuga ngo turare, ngo hanyuma ngo ejo ngo muzarebe umwanzuro, nta bihari. Niba tugize amahirwe yo gukubita ikipe tuyiteramaga birangire. Ati kuko iyi kipe ati ikintu cyari kiremereye hano, inazi yari nyinshi, ati ibintu byari bidukomeranye, ati dutsinze igitego baracyanga, bakazajya bavuga hano ngo yatsinze ngo icya penalty, ngo ubwo rero ngo mwebwe ngo ntabwo mubizi, ngo murebye nabi ngo niyi demi finale ngo hari igihe twayitakaza, ngo iyi demi finale ngo iremereye kurusha izindi zose. Mu mutwe w'abayobozi baravuga ati hakoze ko ibintu bikomeye. Habaye kuvugana n'abantu muri federasiyo i Nyarugenge ku mugoroba, muri abo bantu muri Rayon. Umva, abakinnyi bo bari kuvuga ati nta kindi dushaka kumva, mutere ikipe Amategeko forfait. akurikizwe. Mutere ikipe forfait, nta by'ubushuti. Ekipe yari ku kibuga cyayo ibura. Nta bindi yari yanaduteguye, ahubwo abantu banavunikira hano. Bantu mwe muri mu biki? Federasiyo, telefone ya mbere mu biganiro yarababwiye ngo mugume i Huye. Federasiyo. Mutegereze, nibiba ngombwa turaza kureba niba twabafasha kwishyura. Barimo murabyumva? Hoteli, match ikazasubirwamo ejo. Haciyemo iminota barabahamagara, baravuga ngo muzamuke mutahe niba mutikeneye gutaha, ibyemezo bizafatwa nyuma y'uko komisiyo yicaye igaterana ikareba. Rayon Sport yazamutse FERWAFA ibizi. Ikareba, yego, Reka FERWAFA uko ikibazo FERWAFA giteye. ntabwo yihutisha ibintu, ushobora no kuzafata icyemezo hashize igihe. Yego, icyabaye rero yafata icyemezo amasaha ari munsi ya 28. Rayon Sport Bibaho se? abayobozi bayo babajije abanyamategeko ba Rayon Sport, baravuga bati ko muzi amategeko, haba hari. Hari ikintu na kimwe cy'ikosa twaba dukoze twanze gukina? Donc dutashye tudategereje. Dutashye tukavuga tuti: "Twebwe twageze ku kibuga ku gihe, twubahirije ibisabwa byose, none match yari igiye kuba, amatara arazima." Amasegonda make. Hari ikosa twaba dukoze? Barababwira ngo habe namba, nta kosa mwaba mukoze. Uzi umwanzuro abayobozi bafashe? Bane bari ku kibuga banavuganyeho na Muvunyi: nta kindi kintu cy'ibiganiro Rayon Sport ikeneye, twateye impaga ya 3-0, nuko izaza gukina retour i Nyarugenge. Ibindi ntidushaka no kumenya, ntidushaka no kubyumva. Rayon Sport iri muri position y'uko niyo wazana komite ya FIFA, Rayon ntizakina na Mukura match yihuye. Rayon Sport yashaka Rayon yavunitse. Rayon Sport kugira ngo irare iyo Huye. dosiye irabitse, byanarangiye kare, bateze babirangije, abayobozi bati: "Ntidushobora gusubira ibihe, byanarangiye." Rayon kugira ngo irare Huye byari gusaba ko Rayon yatemaga mu mutwe, byarangiye. Byari gusaba ko Ferwafa ihita ibabwira ngo niko ubundi bigenda, match yahagaze, ejo muzayikomeza kuri uyu munota, murari Huye. Ni Ferwafa yari kubibasaba, ntabwo Rayon yari kubyibwiriza. Ferwafa ntabyo yabasaba. Mubwire noneho ikintu kigiye kuba, tugiye kuza tukivuga. Ubu nibwo tugiye kuvuga za ndani ziremereye noneho. Turacyafite igikombe cy'amahoro, APR na Polisi bara Twanze gukina. Igihe Ferwafa Nibashake komisiyo yicara iterane, ivuge ngo Rayon Sport ngo murabona ngo kubera ngo cas de force majeure, ngo kubera ngo inkuba ibiza, ngo kubera ngo bibaho, ngo na match yabanje ngo yanyu na APR, ngo murabizi Rubavu, ngo byabaye ngombwa ko mukina iminota isigaye, ngo ubwo nimwihangane, ngo n'ubundi murakina iminota isigaye. Rayon ikavuga ati: "Oya, ibi ni uburangare, ni nk'uko n'undi muntu yabura ambulance ku kibuga." Uretse Unyumve nanjye, urimo urabivuga mu gihe Ferwafa yaba isohoye umwanzuro uvuga ngo match isubire. Yego. Niho naho Yego. dushaka kujya. Yego. Mu gihe Ferwafa isohoye umwanzuro wa nyuma uvuga ngo Rayon Sport Kirasaba Rayon. ongera ujye gukina. Bantisipa ama situation, baravuga ati mu gihe umwanzuro waza utavuga ko ari mpaga, hakorwa iki? Nibyo urimo gusobanura. Yego. Rayon iravuga iti: "Biroroshye, twe twavuga ijambo rimwe. Umwanzuro yuko tutayitera amaga 3-0, yego, nta kibazo, ubwo iduteye impaga rero, ubwo twende tujya gukina i Huye." Therefore ubwo ntidutera Niko bareba babyumva, bamaze no kubiseta. Yego, urimo urabyumva, Lorenzo? Umva position y'ubuyobozi bwa Rayon. Ferwafa, tuvuge ko komisiyo yicaye igaterana ikavuga ngo umukino usubirwemo. Umukino urasubirwamo, ni urugero ku mwanzuro nturaza. Rayon iravuga iti: "Twe tuzavuga ati ok, ubwo muvuze yuko umwanzuro wo gusubira i Huye, twe ntidusubirayo, ubwo defu kuko tutari bukine na Mukura match ibanza, ubwo Mukura nyidutera mpaga." Noneho ngaho muri uru Rwanda rwa 2025, Rayon Sport amatara yazimye, match yatangiye itinze. Ari umusifuzi wahagaritse Ari match. umusifuzi wahagaritse match bageze ku kibuga. Noneho ngo niyo watera mpaga, barakubeshya. Kigali hakuru ufite force, niko bigenda mu mupira. Murera yabonye imbaraga, kandi izo mbaraga zatewe n'amakosa ya Mukuru. Nta kindi kiri bube, ni mpaga, kuko Impaga. ibi bintu komisiyo irabijyana muri secrétariat kwa Kamarade. Kamarade yivuganye n'abantu muri Rayon, babaye kiriya, bamubwiye. Kamarade yigeze abasaba kuguma i Huye Nta ngo kindi bakine. kintu tuganira nawe, nta négociation zindi.